Yo, urabizi. Noneho ese ko tubona ibibazo noneho bikomeje kuba byaba ibibazo, ko tubona n'Uvumilia ndetse n'ahanze bakomeje kuba bajya mu bibazo bikomeye cyane, batekereza baraza kuba bakorerwa iki? Ese ko tuzi ko noneho Nkuranga uryo yanga Muvumira naza kuba yamubona ari kumwe na Hanta mu modoka imwe, uratekereza biraza kuba byagendutse? Ese uratekereza ko uyu muryango uzagera ukumva Vumilia? Ese uratekereza Hanta noneho namara kuba yashyira ukuri hanze baraza kuba babyakira ute? Ese ko tuzi ko kenshi na kenshi Nkuranga agiye abwirwa ukuri akakwirengagiza kuva ku itangiriro, akabwirwa ko uyu mwana ari uwa Vumilia akabyirengagiza, ese noneho kuri ino nshuro atekereza noneho Hanta namara kuba yabishyira hanze, noneho akavuga ko uyu mwana ari we yabyaranye na Vumilia, atekereza ko noneho Isabella araza kuba yakora iki? Isabella twese turamuzi. Ese urabona Hanta namara kuba yashyira ukuri hanze biraza kuba byamugwa amahoro? Guys, nkwaye ikaze. Nibura bwo bwa mbere wisanze hano kuri iyi channel, turagusaba kugira ngo ube dutere inkunga ko bakanda kuri buto ya subscribe maze tujyane ibiganiro byose ya filimi yacu My Daughter. Turagira ngo badutera inkunga ko bakanda kuri buto ya subscribe maze nawe winjire mu banyamuryango bagize filimi yacu My Daughter. Kandi niba wigirwa kuba watanga ibitekerezo ngo ube watubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filimi yacu My Daughter. Ese uratekereza ko Hanta biraza kuba byamugwa amahoro navugisha ukuri? Uratekereza Hanta baraza kuba bamureka gutyo navugisha ukuri? Guys, turabizi ko ukuri kuratuma Isabella noneho we na Nkuranga bahita barangizanya. Turabizi ko bari bamaranye iminsi kuva yafungurwa, turabizi ko bamaranye iminsi bavuga neza, bishimye, nta kibazo na kimwe bafite, ariko turabizi ko muri aka kanya ibyabo, ibyishimo byabo bigiye kuba byagera ku mperuka. Turabizi ko ubu ngubu tuvugana ibyishimo bari bafitanye bigiye kuba byarangira, kubera ko Hanta agiye kuba yavugisha ukuri kose kwerekeye kuri uyu mwana bafite. Ese urabona Hanta namara gushyira ukuri hanze, mukuru we azamwemerera abane na Vumilia? Ese kutuzi ko Hanta bakomeje kuba bamuhatiriza kuba yabana n'uwo adakunda, kandi kuba twamaze kubona ko papa we yamaze kuba yanabaha umugisha wo kuba yabana na Vumilia, atekereza Hanta muri aka kanya ikintu arita akora ni ikihe? Hanta urabona se hari ikintu cyamubuza kuba yabana na Vumilia kubera ko amukunda cyane? Hanta turabizi ko urukundo afite ni urwa nyarwo. Hanta turabizi ko urukundo afite Vumilia ni urukundo rwa nyarwo ndetse runafite icyerekezo. Turabizi ko Hanta kuva kera yahoze yiyumvamo Vumilia, ariko turabizi ko umuryango we ugomeza umutera umugongo bya danger, udashaka kuba wamwumva ngo umushyigikire mu bikorwa byose arimo kuba yategura umunsi ku munsi, mu migambi afitiye kuri Vumilia. Turabizi ko umuryango we utaba ushaka kuba wamutega amatwi wumve n'ikintu kiba kigiye no kuba cyamuvamo. Ese urabona ko bagiye gushyira ukuri hanze noneho bitagiye kuba bihita byangiriza ibintu byinshi? Uratekereza ko Vumilia noneho na Hanta bamaze kuba babwira papa wa Hanta ko uyu mwana ari uwa Vumilia, ari wamwibarutse, tukaba tuzi ko noneho Hanta nawe ufashe icyemezo cyo kuba noneho yabwira buri muntu wese ukuri, akamubwira ko uyu mwana wa Vumilia ari we wamwibarutse, uratekereza noneho ikigiye kuba cyaba ni ikihe? Guys, wowe niba ukurikirana filime yacu My Daughter umunsi ku munsi, nawe uba wifuza kuba wagira uruhare kuri filime yacu My Daughter, ukaba wageze hano kuri iyi channel, icyo usabwa ni ukuba wakanda kuri buto ya subscribe, tukajyana mu biganiro byose bya filime yacu My Daughter. Icyo usabwa ni ukuba watanga ibitekerezo, ukaba watubwira nawe ukuntu muri kwiyumva kuri filime yacu My Daughter. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko muri abantu b'agaciro mu buzima bwacu, murabizi ko ibintu tuba turimo gukora umunsi ku munsi ari mwebwe tuba turimo gukorera. Rero nimba wageze hano kuri iyi channel, ntiwibagirwe kugenda utabanje wakanda kuri buto ya subscribe ngo tujyane mu biganiro byose bya filime yacu My Daughter. Ese uratekereza ko Hanta kuba agiye kuvugisha ukuri si agiye kwangiriza ibintu byinshi mu rugo? Turabizi ko umuntu bigiye kuba bizagiraho ingaruka zikomeye cyane ari Isabella. Isabella turabizi ko yahereye kera ashyira ikinyoma muri buri muntu wese uwo babana, ariko turabizi ko muri aka kanya noneho ibyo watekereza nk'ibyoroshye, ibyo wabonaga nk'ibintu byo guhita birangira, none muri aka kanya turabizi ko bigiye kuba byamugora cyane nawe. Kumirwa. Turabizi ko situation agiye kuba yajyamo igiye kuba yamugora ku rwego rwo hejuru, kuba yarabeshye ko uyu mwana ari uwe kandi papa we na mama we bahari, abazi neza ko bahari. Ni ikibazo kigiye kuba cyamugora cyane kuba yasobanurira umuryango uburyo yibye umwana akamwiyitirira, kandi yakaba yaravugisha ukuri, bino bintu byose bikaba byararangiye. Ese urabona none bugiye kuba byamugendekera ute? Guys, wowe nibageze hano kuri iyi channel ukaba wakanze kuri buto subscribe, ndagushimira cyane, ni umuntu w'intwari. Nawe utarayikanda, tukaba tugeze uyu munsi turi kumwe mu kino kiganiro, saba kugira ngo ube wayikanda maze ujyane ibiganiro byose bya filime yacu My Daughter. Rero n'abatini kongere duhure kuri episode ikurikira filime yacu My Daughter. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro hano kuri iyi channel. Yemwe mvuga hano kuri mikoro nitwa Niyo Nsenga Venke. Twongere duhure, ciao ciao.